Ese umwana arize, tuba tugomba guhita tumuha icyo asaba? Mu by'ukuri, ababyeyi benshi babangamirwa n'ukuntu umwana arira cyangwa se kumva uko ari kurira, yaba ari uwawe, yaba ari uw'umuturanyi wenda wumvishije ari kurira hirya, uba wumva ari ibintu bikubangamiye, ku buryo uba wumva wamuha igishoboka cyose cyangwa wamukorera igishoboka cyose kugira ngo aceceke. Ni nayo mpamvu uzasanga umubyeyi, iyo umwana amusabye ikintu cyangwa se hari ikintu akeneye ko badakora cyangwa bakorana, urugero bagiye gutembera ahantu ariko barashaka gutaha, amasaha yo gutaha arageze, kubera ko bavuze bati amasaha yo gutaha arageze, ugasanga umwana ararize kubera yuko bageze muri ahantu wenda muri supermarché, umwana arashaka ikintu, ararize kugira ngo akoreshe ya marira, bityo umubyeyi amuhe icyo ashaka. Mu by'ukuri, iyo umwana arize, umubyeyi agahita amuhereza cya kintu ashaka, hari iyindi message bimuha, bimugaragariza yuko ya marira ye bimeze nk'iturufu ryo kugira ngo umubyeyi akore icyo umubyeyi akeneye. Rero iyo iyo turufu ayikoresheje, nawe mubyeyi ukaba wayubaha, mu by'ukuri uyu mwana iyi message arayikomeza, akajya akoresha rya turufu, agakomeza akarikoresha kugeza igihe bikurenze cyangwa se bigeze aho bikurambiye. Rero ni ingenzi kumenya ko iri turufu umwana arikoresha kuko warimuhayeho uburenganzira. Nimba wifuza ko ibi bintu bihinduka, ni ingenzi kumenya iki kintu. Mu by'ukuri, umwana amarira ni kimwe n'andi marangamutima yose ushobora kuba wagira. Hari ukubabara, hari ukugira agahinda cyangwa kugira umujinya, kuba yagira ibintu byinshi bitandukanye bishobora kuba byamuremerera. Mu by'ukuri, ibyo bintu byose bishobora kwihuriza hamwe bikaba byabyara amarira y'umwana. Ni ikintu gisanzwe kuba umwana yarira, n'abantu bakuru nabo bagira ayo marangamutima yose tuvuze haruguru. Iyo umwana rero ahawe uburenganzira bwo kuyanyuramo, ukaba wamwicara iruhande nk'uko ushobora guherekeza undi wese ugize ayo marangamutima, ukamwicara iruhande ukamuhumuriza, n'iyo waba umajije kumubwira ya oya, ukaba wavuga uti: "Mwana wanjye, iki kintu ntabwo turi bugikore, ntabwo turi bukigure, ariko nta kibazo, reka dufate akanya, noneho ndaba mpari, ndi hano hafi." Ukamureka akarira rwose, yamara kumva atuje mukongera mugakomeza gahunda mwari murimo. Bizamufasha kumva ko amarira ye atari yo akemura ibibazo.